aha ni mu gitabura mu murenge wa watwumba ku misozi yitegeye bisesero ahaguye abatutsi batabarika muri genocide yakorewe abatutsi iyi nzu yinzu ifite amateka aremereye mwicwa ry'abatutsi muri genocide yakorewe muri 1994 koko iyi nzu yari ya Eliezer Niyitegeka wari ministre w'itangazamakuru muri leta y'abatabazi aha niho hari mu rugo iwe aha niho hari mu rugo hi yari nzu ye genocide itangiye Eliezer Niyitegeka yavuye i Kigali aza gushyira mu bikorwa aza gushyigikira genocide aza gushishikariza genocide abaturage aha aha ngaha aha shinga ibirindiro aha aza muri iyi nzu yabereyemo amanama iyi nzu yatangiwemo imbunda iyi nzu yatangiwemo imipanga yarahabaye yarahatuye aha prefect kayishema yarahamusangaga bakikijwe kuraka gasongero ku imusozi bitegeye bisesero aha niho havaga ibitero byateraga bisesero by'abanyagisuvu bahuriraga hangaha hanyuma bagatera abasesero barabatera barabatsemba barabamara iyi nzu wari wayinjiramo iyi nzu nayinjiyemo reka tuyisure ubu ibyahabaye byose ariko ndabona yanditsweho ndabona bagiye bandikaho ibintu ni inzu idatuwe iri kwangirika ariko ni imwe mu bimenyetso bikomeye bya genocide kandi biri gucika bikwiye no kwitabwaho kugira ngo amateka haziritse atazima urabona ko irimo umwanda irangizwa ariko iyi saba yicawemo n'ibihangange byakoze genocide kuva kuri prefect kayishema kugera kuri ministre w'itangazamakuru no kugeza ku bakonseye n'abaturage bavuga ari kijyana aha niho bicaye bapangira inama yo kumaraho bisesera ibi byari ibyumba bigize kugira ngo iki cyari icyumba nyamukuru aha karaka akumba kawe kandi iyi nzu mu myaka 2027 ishize yari inzu y'igitangaza mu myaka kandi ubwo yari iriho mbere yari nariho mbere ni ukuvuga ngo yaje kuko yarubatswe Eliezer Niyitegeka aho avuka n'aha mu ibanga ry'umusozi hehe aha ngaha hafi y'iri shyamba yaratuye aha mu epfi mu mabanga y'umusozi aha niho mu rugo niho avuka kwa se na nyina hanyuma kuko imodoka itashoboraga kujyayo arazamuka yubaka hafi y'umuhanda aha ni ukuvuga ngo aha hari imbuga hari imbuga iyi nzu rero ni inzu ikomeye ku mateka ya genocide ariko ni kimwe n'andi matongo y'interahamwe zamaze abantu ayo matongo kuva avuye hano nta muntu urahakandagira urahatura nta muntu urahatura n'umuryango we nta kintu kirahakorerwa ariko twe tukaba twifuza yuko iyi nzu itagenda gutya ahubwo yaba hamwe hasurwa mu matongo y'abatumariye abantu kuko ayo matongo yacuriwemo imigambi ya genocide yo gushyira genocide mu bikorwa nkawe nk'umuntu wavukiye muri aka gace iyo ubonye iyi nzu cyangwa iyo unyuze hano ni igiki wibuka iyi nzu ndayisura cyane mu rwego rwo kugira ngo amateka y'abacu atazima ariko n'amateka y'ababatsembya nayo atazima niyo mpamvu inzibutso nubaka kuko kuri ngoma murarubona rurimo aho aba bafungiwe aba batumariye abantu bafungiwe mu rwibutso kugira ngo urusura anagire n'igisubizo ahabwa cyo kwibaza ngo aba bazize iki aba interahamwe ku rwego rw'igihugu ziri mu rwibutso ariko muri cave muri underground ubugira yuko ababunuka basura kandi ugera yuko dufunguye umunyururu munini
rero niba bafungiwe arusha no mu rwibutso nibagaragare kuko bashyize mu bakoze umugambi mubisha wo gutemba abatutsi cyakabiri aho bagiye babikorera cyane cyane muri aya mazu yabo amatongo yabo ntihaje ikimenyetso n'inzu yagenda ariko haje ikimenyetso kwaho ngaho haziritse amateka akomeye yarimbuye abatutsi cyambere ari mu nkora mutima za leta y'abatabazi kuko yabaye ministre w'itangazamakuru muri leta y'abatabazi ishishikariza kwica no gutsemba hanyuma avayo aza gupatana kibuye gupatana nkuko umuntu apatana akazi ko kubaka arayipatana kibuye ahiga umuhigo nkuko ureba abayobozi bacu bahiga imihigo myiza yo kubaka igihugu we yahize umuhigo wo kuza gutsemba abatutsi we nakayishema prefet n'ababurgumestre b'uturere twose twiyo prefecture n'abakonseye bahuriraga hano bazaga kumureba kuko yari umuyobozi wawe yari ministre ariko aricyo kimuzanye kugira ngo yaje aturaha akajya mu bitero yagiye mu bitero mu bisesero yaraha kuri ngoma bashira yaraha kuko hagati ya matariki ya 15 na 14 abatutsi bicyahoze prefecture kibuye bari bashize akazi yari agashoje mu kwezi kumwe mu byumweru bitatu akazi yari agashoje hari hasigaye ibisesero kuko yo yatangiye gushira ku itariki 15 16 z'ukwa gatanu ubwo nicyo kiraka yari asigaranye ari mu bahuruje kugira ngo imbunda zive abasirikari bave mu gisenyi interahamwe zive mu bugarama zive mu na Yusufu ari mu bahuruje ibisesero uyu muryango we wari uwuzi yarazwi hano ni umudivantiste uzwi wanaririmbaga ataririmbaga yeze Niyitegeka yize ngira ngo igitwe abantu hano turamuzi ariko ari ku rwego rumwe n'abagosora ari ku rwego rumwe na Kayishema Clement wahoze ari prefet Kibuye watsembye nzirakarengane ari ku rwego rumwe n'abagumestre ba commune 9 zari zigize Kibuye aha rero si ahantu horoshye ahantu hakora